Yes, ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze muri aka kanya. Reka turebere hamwe ibyagiye bitangazwa n'abagiye batandukanye cyangwa se imbuga nkoranyambaga, ibinyamakuru bigiye bitandukanye, aho byagiye bivuga ko perezida w'Ubuganda ni Yoweri Kaguta Museveni, ni perezida w'igihugu cy'Ubuganda nk'uko nari maze kubivuga, ni perezida w'igihugu cy'Ubuganda. Bivugwa ko ibinyamakuru bigiye bitandukanye byagiye byandika bivuga ko akomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Ni amakuru yagiye atangazwa n'abatari bakeya, aho bagiye batangaza ko perezida Yoweri Kaguta Museveni yaba afite inkomoko hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba avuka mu karere ka Nyanza. Ni amagambo yagiye avugwa n'abatari bakeya, ariko umuhungu we Jenerali Muhoozi Kainerugaba icyo yabivuzeho hari amagambo yanyujije kuri Twitter, aho yagiye asubiza bimwe mu binyamakuru cyangwa se asubiza umunyepolitiki wayoboye igihugu cya Uganda witwa Obote, aho yirirwaga kuri radio avuga ko Museveni ari Umunyarwanda. Reka turebere hamwe amagambo Jenerali Muhoozi yagiye asubiza abagiye bavuga ku mbuga nkoranyambaga ko papa wiwe cyangwa se ise umubyara akomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Ni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, akaba umuhungu wa perezida Museveni, aho yagize ati bitwaye iki kuba Museveni yaba ari Umunyarwanda. Ni amagambo yatangajwe na Jenerali Muhoozi ubwo yibazaga icyo byaba bitwaye ise umubyara Museveni abaye ari Umunyarwanda. Ku butegetsi bwa Milton Obote, Yoweri Museveni washinze umutwe wigometse kuri leta ya Milton Obote, ni umutwe Museveni yashinze witwa NRA, ni National Resistance Army, yitwaga Umunyarwanda. Mu gihe Museveni yari ari mu ishyamba cyangwa se yari yarashinze uyu mutwe wa NRA, National Resistance Army, Milton Obote amaze kureba cyangwa se amaze kubona Museveni wari waramwiyomoyeho cyangwa se wamurwanyaga mu buryo bwo kugira ngo arwanye Museveni, Milton Obote nawe kuri radio yahoraga yita Museveni ko ari Umunyarwanda. Obote buri gihe kuri radio yaravugaga ati Museveni ni Umunyarwanda, Museveni ni Umunyarwanda, Museveni ni Umunyarwanda. Aya magambo ya Obote yo kwirirwa avuga ko Museveni akomoka mu gihugu cy'u Rwanda, Jenerali Muhoozi yagize icyo ayavugaho. Yaragize ati Obote yirirwa avuga ko Museveni ari Umunyarwanda, ariko se aba yari Umunyarwanda byaba bitwaye iki? Ati amoko n'inkomoko ntacyo bimaze ndetse bigira ingaruka mbi. Akomeza avuga ati ubwicanyi bushingiye ku moko nk'ingaruka y'ivanguramoko n'inkomoko biri mu byatumye Yoweri Museveni n'abandi barwanyi ba NRA batangiza urugamba mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani, rwarangiye mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu Obote ahiritswe ku butegetsi. Mu gihe Obote yashinjaga Museveni kuba Umunyarwanda, na Museveni yashinjaga Obote kunanirwa guteza imbere imibereho myiza y'Abagande no kunungwa na ruswa no kumungwa na ruswa. Ngayo nguko wagiye wibaza impamvu ibinyamakuru bigiye bitandukanye byagiye byandika ku mbuga nkoranyambaga bivuga ko Museveni akomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Nta yindi mpamvu ni ihangana ryari riri hagati ya Obote na Museveni. Obote wahoze ayobora igihugu cya Uganda, na Museveni icyo gihe yari ari mu ishyamba cyangwa se yari yarashinze umutwe warwanyaga ubutegetsi bwa Obote. Obote mu buryo bwo kwangisha abaturage batuye igihugu cya Uganda, Museveni yakoreshaga ijambo yita Museveni ko ari Umunyarwanda. Ngayo nguko.